Leta twihute cyane ntituri butinde mu makrosi turaza kugerageza gucunguza uburyo umwanya n'umwete kugira ngo tubageze waya makuru vuba na bwangu. Wowe wageze bwa mbere kuri televiziyo yacu tuguhaye ikaze muvandimwe. Wino ujye ubana natwe muri aya makuru kandi wibuke udukandire kuri subscribe. Nusoza uhite ukora ibishoboka byose nanone ukande ku nzogera uzajya ubona amakuru yacu mu gihe gikwiye nyacyo nta bintu byo guca ku ruhande. Ni byiza cyane. Ernest mu Burundi, bimeze bite muvandimwe Fresh? Uwo ni ambasada wacu aho muri Bujumbura. Twihute tujye mu ngingo z'ingenzi yo kuba zigize nanone aya makuru. Ibitero by'indege za drone zoherejwe n'ingabo z'Abarusiya zikabakaba drone 8 zoherejwe mu mijyi ibiri itandukanye. Uyu nguyu ni uwa Sumy ndetse n'uwa Kyiv. Sumy uyibona uvuye hirya kure cyane muri Kyiv, noneho mu majyaruguru niho usanga uyu mujyi wa Sumy ndetse no muri Kyiv. Zose nk'uko zigerageje kuba zari zoherejwe muri bino bice, cyane cyane zoherejwe muri Kyiv, nta n'imwe ibashije kurusimbuka. Twose baraturasha abanyayikrene badushira hasi mu majyaruguru. Yenda wavuga uburasirazuba bwa Ukraine ariho usanga uyu mujyi wa Sumy. Aha naho niko bigenze nyuma yaho habanje kumvikana utusinyare tubanza kugenda tuvuga tugaragaza yuko umwanzi ashobora kuba yagarutse yagabye ibitero kugira ngo bize bizengereje Kyiv. Noneho rero habanje gusona ubusonori bwinshi butacecekaga, bega buba bumeze nka warning nk'uko urebaho mu Rwanda cyangwa muri Uganda hashobora kuba harestayemo ibintu mbega kubera technology cyangwa se ubuhanga. Ni ukuvuga ngo hashobora kuba harestayemo nk'ibi yenda nk'amamikoro niko nabyita, cyangwa se ubundi ikindi kintu gishobora nko gusakuza, ariko abaturage bari muri Kigali bose bakabasha kuba bacyumva. Ni nk'uko yenda wagishira muri rompuwe yo mu mujyi, yenda buruko bibaye ngombwa hari nk'ikintu gishaka kuza guhungabanya umutekano mu mujyi wa Kigali, iki kimashini kiba kiri mu mujyi rwagati kigakora ibishoboka byose gutanga amakuru byihuse. Niko rero nabuno busonori bwavuze nyuma yaho bwari bumaze kubona amadrone yaravuye ku ruhande rw'Uburusiya ari kuza rwose kugira ngo akubitashwanyaguze nanone muri Kyiv. Rero ubwo byageragezaga kuza ibyo byasonye bikimara gusona ntabwo higeze haca umwanya munini, noneho amadrone abiri batangira kuyabona mu kirere cya Ukraine. Uko bakiutangira kuyabona nta bintu by'integuza ngo niki, yewe niyo zajyaga kuba ari izifite icyo zizaniye ngenda nka Zelensky cyangwa zifite icyo zizaniye umugaba mukuru w'ingabo, ntabwo bajyaga kwemera kuba bazegera. Ahubwo icyo bakoze batanze order, noneho ubundi bahita bazimanura ku bwinshi zihita zikubita hasi. Tugeze muri Sumy ho noneho habaye nk'iciro ry'umugani. Izi drone zoherejwe muri Sumy zo zabaye iciro ry'umugani kubera ko kugira ngo ziraswe byari byanagoranye cyane ku buryo abageragezaga kuzirasa ntabwo bazihushaga. Noneho zikomeza zizunguruka muri uyu mujyi, muri iyi ntara yose ya Sumy. Murabizi ko iyi ntara yegeranye n'umupaka w'Uburusiya wa Belgorod ndetse bakagira n'ahandi bahurira na Kyiv. Rero ahangaha niho nanone byavugwaga ko izi drone zishobora no kuba zavuye muri Belgorod kugira ngo zibashe kuza hano muri Sumy kuko baraturanye cyane. Gusa nk'uko bigaragara ko muri drone zoherejwe hano muri Sumy hashobora kuba harashweho nk'enye izindi zigahita zihindura icyerekezo zigasubira iyo zavuye. Ariko kandi izi ngizi bari bohereje bivugwa ko ari iza kamikazi zitajya zihusha, ariko kandi ntabwo zageze zibasha kurenga umutaru nk'uko bimeze tubibona mu binyamakuru byahise birangirira aho ngaho. Perezida Zelensky yavuyeyo nibwo yahise agira icyo avuga yifashe kuri videwo ze aravuga ati ntabwo ntekereza neza
aho uburusiya buzagirira ubwenge bukagerageza kureba ko ibintu baba bari gukora nta n'ahantu namwe biba bihuriye. Ati giye bagakubitiye Kyiv n'igiye bakarasiye mu yindi mijyi ya Ukraine, koko ntabwo barashobora kwitekereza bonyine bakabona ko aribo kibazo gihangayikishije isi. Ntabwo twumva ukuntu umuntu ashobora kuva ku wa mbere kugera ku wundi akomeza agaba ibitero ku gihugu kitari no kumusubiza, ndetse nanone akajya agenda agakubita ibibombe mu mijyi yaba irimo abaturage benshi nta n'ikintu na kimwe bazi ku byerekeranye n'intambara, ugahita ugenda ubasukaho urufaya rw'amasasu, ndetse cyane cyane ugakoresha na drone z'intambara kugira ngo ziba arizo zijya kwica abaturage ba Ukraine. Ahangaha niho hazamuye cyane uburakari bwa Perezida Zelensky, arimo kuvuga ati uko byagenda kose ntumutekereze ko tuzigera tubaha amahirwe yo kuba yenda mushobora kwicara mukumva yuko leta ya Kyiv igomba kurara ivuyeho, ndetse ari imigambi yose mba muri gucura kugira ngo turebe ko twacika intege ku byo tuba turimo turagenda tubabwira. Ngayo nguko ubwo nuko nguko byari bimeze muri Sumy ndetse na hano muri Kyiv, ubwo bageragezaga kuboherereza amadrone nabo bakagerageza kwirwanaho ngo barebe yuko bashobora kuba bahangana n'ibi bitero by'amadrone byari byoherejwe n'ingabo z'Abarusiya. Reka dukomereze ku yandi makuru nayo twari twagiye tubagezaho. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu. Ni muri Ukraine mo hagati, aho bifashishije amato akora ku nyanja agakubita uruganda rukora SM imbunda za SMG ndetse n'amasasu ya Kalashnikov. Nyuma baza no kwadukira urundi ruganda narwo rusanzwe ruri hano kuri Kremachuk, ruri hano muri Kremachuk narwo bararukubita, nyuma bahita bavaho bayerekeza ahandi hantu hitwa Protovo. Ahandi ni uwundi mujyi nawo munini uyuvuye Kremachuk, na ahandi hitwa Protovo. Ahangaha naho bageze hano Protovo, imizayiro zose bohereje nta n'imwe iguye, kuko byamenyekanye ko hano hari air defense system ibashije gukora akazi rwose, kandi bigaragara yuko aha hantu Protovo ni igice kirimo ibintu byinshi cyane, kirimo ama industry menshi cyane, ndetse cyane cyane harimo ama industry agera ku 8 yose atunganya imiceri, atunganya ibintu byinshi bikomoka ku ifarini. Ahangaha rero urebye Ukraine yari banza yari ibizi yagiye hashira air defense system ku buryo izo bakubise zose mizayiro zikaba 12 zose nta n'imwe ibashije kugwa ku butaka bwa Ukraine. Ariko kandi hababajwe cyane nahangaha Kremachuk, ibyo bitero ntabwo bihagarikiye aho, byaje kwerekeza muri Kyiv. Nyuma ya Kyiv baza gukomereza n'ahandi nza kuba ndiho ndakubwira. Nk'ahabiri muri Kyiv ahandi hantu nanone bakubise na ahantu mbega ni mu mujyi wa Kyiv, ni mu majyepfo yawo, tureba ahantu hitwa Belalizvaka, aho bahamereye nabi naho barahakubita inyubako, ndetse nanone n'ahandi n'ahari uruganda rukora imodoka, n'ahari uruganda rusupplyinga imodoka za Toyota hano neza mu majyepfo ya Ukraine, niko turi kubibona. Nangayi industry babashije kuyikubita ariko ntabwo bayikomerekeje cyane, gusa imodoka zari ziri muri parking aho ngaho bigaragara ko byanze bikunze nazo zigize ikibazo, kuko zigera nko mu 13 urabona ko zahiye. Aho ngaho ni muri industry yakira imodoka, mbega sa nihagarariye kuko imodoka za Toyota zikorerwa mu Buyapani. Deringiyi hano muri Belaserivok niho hari industry. Bagiye bahavuye bahise berekeza ahandi hitwa Venista. Ahangaha Venista ni mu yindi ntara,
iyo ngiyo nayo iri mu majyepfo ya Kyiv. Aha naho ntabwo babashije gukubita ngo bahamye ibikompora byabo bivugwa ko bitigeze bigwa ku butaka bw'uyu mujyi. Uyu ni uwundi uvuye mu majyepfo, uvuye Kyiv, ngira ngo uri kumanuka usa n'uwenda kwerekera mu bindi bice byo hepfo cyane bya Ukraine. Nuko nguko rero umubyizi w'Umurusiya wagenze kugira ngo babashe bakubite neza, bashwanyaguze nta mishinyiko myinshi baba bariho, ahubwo baba bagomba kubabaza Ukraine kugira ngo ibanze yumve, bayumvishe, bayikande amatwi, ibanze imenye neza neza abagabo ihanganye nabo abari bo. Na Ukraine rero niyo nza kuba nsubiraho mu kanya, niho ngiye kuba nkujyana nyuma y'aya makuru, nawe mbanze nkujyaneyo ubanze wirebere ibyo bakoreye mu Burusiya. Ariko noneho menya baza kubyishyurira ikiguzi nk'icyo Pilato yishyuye. Uwiteka aguhezagire, reka dukomereze ku yandi makuru.